Nubwo mama we yagerageje kumuhagarika, gusa yari yakererewe cyane, kuko umutongero wari umeze nk'aho uhagarika amageni kugira ngo areke kwinjira, iryo dayimoni kwinjira muri iyo nzu wari wamaze kuva. Mu masegonda make cyane, cya kigini cyose kimutwara, kimusohora hanze. Mama we yasohotse yirukanka ajya kureba iryo dayimoni kugira ngo ashake umukobwa we. Gusa yaje gusanga agapupa ariko kari kureremba hejuru ya pisine, umukobwa we yagiye. Yahise afata umwanzuro ajya mu mazi kugira ngo arebe ko yashaka umukobwa we akaba yamureba. Nyuma y'isaha imwe yaje kubona umukobwa we ari mu mazi, ajya kureba Ana umukobwa we. Gusa hari ikigini nanone, cya kigini cyose cyongeye kiramufata, kimufatira mu mazi. Hari uwari uri kubireba, Jack. Yahise amenya ko ari ibyago, afata amazi asengeye, arangije ayamenamo, atangira kureba ko yakora ibishoboka byose ya mazi agakwirwamo nyine muri iriya pisine kugira ngo arebe ko yatabara. Gusa mu masegonda make cyane byari gukemuka. Ana n'umukobwa we bashoboye gutoroka, gusa yari yatsindiye agakufi ka rya dayimoni yari yagakuye mu ijosi. Mu ubwo buryo barwanaga yaje kugafata agakura mu ijosi. Kubw'umutekano wabo bahise babagarura mu nzu vuba vuba, babakingirana mu cyumba kugira ngo basigare babiri, hatagira ikintu kiza kubafata. Gusa rya dayimoni ryarakomeje ritegereza hanze mpaka ijoro ryose, rikomeza ritegereza. Muri iryo joro hari umugore cyangwa se undi muntu waje yinjira mu nzu, arenga n'undi wa mutongere bari bashyizeho, bisa nk'aho hari ikigini kije kiza gusanga babana aho bihishe. Barasakuje cyane cyane kubasohora, kumbe ntabwo ryari igeni, ahubwo yari umuntu. Uwo muntu yari ameze nk'aho aje kugira ngo aclearinge cyangwa se azane inzira y'igini kugira ngo ribashe kwinjira. Ryarongera rya jini rirongera ririnjira, rirabataka, ritangira kubaniga, rirabakubita ku rugero rubi cyane. Dayimoni ryese rimukingirana kugira ngo rigende rijye gufata ba bana. Icyo ryese rikora, ryese rikinga umuryango, ba bana basigara aho ngaho. Agahungu icyo kakoze, kahise gafata ya necklace, gahita gafata agashiki kako, bariruka, batangira guhunga rya dayimoni kuko ryari ryaje riri hafi kubageraho. Batangira gukinga rya dayimoni ritarabageraho. Gusa naryo ryari riri kumanuka, riri kuza kugira ngo rirebe ko ryabageraho. Bahise bafata umugozi batangira kuzirika kugira ngo barebe ko rya dayimoni ritaza kubageraho. Gusa umukobwa akiri aho ngaho hari icyo yabonye arikanga. Rya geni ryaraje ritari ribagaragara imbere. Wa muhungu wese afata ka kantu kaga necklace bakuye muri rya dayimoni. Icyo batari biteze, idayimoni ryese rihagarara, ritangira kureba aka necklace, bimeze nkaho nyine aka necklace kari kugenda kamureza ishusho y'umuhungu we igihe yari akiri muzima. Yatangiye kureba agahungu, atangira kugenda kegera. Bari bafite ubwoba bwinshi cyane. Muri ako kanya gatoya hari icyaje, hari icyabaye.